Umutima wanjye nezezwa no kubohoka, babona uko Gukorera Yesu. Uraninde, Mwami Yesu. Zaburi nshya. Nshatse kugukurikira buri munsi, Mwami Yesu, wo mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro, ndetse no mu mubabaro, ubwo watubanjirije, tuje je tugukurikiye. Tuzi rwose, tuzi rwose ko yo kutugezayo, kutugeza, ubwo watubanjirije, tuje je tugukurikiye. Tuzi rwose kuriya yo kutugezayo. Sinahora mbaririza, sinahora mbaririza urugendo rwawe, urugendo rwawe, cyangwa se ngo nshidikanye, wase gushidika kugukurikira. Umurimo wanjye ni kugukurikira no gukomeza iyo nzira, gukomeza iyo nzira uko wayimenyesheje yose. Umurimo wanjye ni kugukurikira Yesu, kurikira no gukomeza iyo nzira, komeza iyo nzira kuko wayimenyesheje yose, wayimenyesheje. Mu gihe hagize icyaza, mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira cyangwa kikanemerera, cyangwa kikanemerera urugendo rwanjye, urwo rugendo uzaduca uwo mugozi, aduca uwo mugozi, uzabumbasha umutima, uzabumbasha umutima. Jewe neseswa no kubaho, wabona uko gukorera, uzaduca uwo mugozi, uzazuca uwo mugozi, uzabumbasha umutima wanjye, neseswa no kubohoka, babona uko Gukorera Yesu. Uraninde, Mwami Yesu. Urandinde, Mwami Yesu. Ntunganize iwananiwe urugendo, wananiwe urugendo, uzanyibutsa urukundo, uti ngwino, uti ngwino, ngwino mwana wa, hasigaye umwanya muto, kuko uzahozwa ibyo byose, uzahozwa ibyo byose. Umesi wanjye, si wanjye, uti ngwino, uti ngwino. Oh, mwana wanjye, hasigaye umwanya. Mugezi wanjye, mugezi wanjye ijuru. Agapfuka inguma z'imibabaro y'abande yabo. Amen. Abantu Yesu yunamuye arimo, haguruka mutera haleluya. Yesu arunamura, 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 yongera yunamure kandi. Yemwe, yemwe, Gosheni we. Imana yacu yunamura abahetamye we. Reka tuyizamurire icyubahiro. Imana ntikabure icyubahiro mwateranye we. Ese nihe, Ese ni mani meze nk'Imana yacu, yo yonyine ibasha kutwumva. Yakoze, yo yakoze ibyo twabisabye byose, ibisigaye izabikora. Ese Imana, Imana imeze nk'Imana yacu, iyo yonyine, yo yonyine ibasha kutwumva. Yakoze, yo yakoze ibyo twabisabye byose, ibisigaye izabikora. Yes. Hallelujah. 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 Imbaraga zo gutabara abageragezwa, afite imbaraga zo gutabara abageragezwa. Yarabyivugiye atabarushe n'abaremerewe, afite imbaraga zo gutabara abageragezwa bose. Yarabyivugiye atabarushe n'abaremerewe. Nimuze, nimuze musange n'abaruhe, nimuze, nimuze musange n'abaruhe. Ubabaye, ubabaye, ndakwibutsa ko Yesu ariho. Ubabaye, ubabaye, ndakwibutsa ko Yesu ariho. Umwizere, ariho kubwawe, arakongera. Umwizere, umwizere, ariho kubwawe, ariho kubwawe, ariho kubwawe, ariho kubwawe, ariho kubwawe, arapfuye kubwawe, ariho kubwawe, yarazutse kubwawe, ariho kubwawe, arakumva. Uyu niwe, siwe narindiwe, nahawe izina na Yesu. Uyu niwe, siwe narindiwe, nahawe izina na Yesu. Uyu niwe, siwe narindiwe, nono nahawe izina na Yesu. Narindiwe udafite Imana rurema, ubuzima budafite ishusho. Narindiho nk'udafite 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 Imana rurema, ubuzima budafite ishusho. Erega, erega, erega turi ibihamya bigenda by'imirimo yadukora. Erega nawe, erega turi ibihamya by'imirimo yadukora. Isezerano, erega turi ibihamya by'imirimo yadukora. Abashumba nabo, erega turi ibihamya by'imirimo yadukora. Humura tuzi umutima, Umwami twizeye arakora. Humura tuzi umutima, tuzi umutima, Umwami twizeye arakora. Yunamura Yunamura abahetanye, agafuka intumwa z'imibabaro yawe. Yunamura abahetamye, abahetanye, agafuka intumwa z'imibabaro yawe. Yunamura abahetamye, Yunamura abahetamye, agafuka intumwa z'imibabaro yawe. Kurira kwararira umuntu, gaca mu gitondo impundu zikavuga. Kurira kwararira umuntu, gaca mu gitondo impundu zikavuga. Yunamura abahetamye, Yunamura abahetamye, agafuka intumwa. Twarahira umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga hari kurira. Twarahira umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga. Agafuka intumba z'imibabaro yawe, urabahetamye. Agafuka intumba z'imibabaro yawe, kurira kwararira umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga hari kurira. Kwararira umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga kurira. Kwararira umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga hari kurira. Kwararira umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga. Amavuta, amavuta ya Yesu turayumva. Hallelujah. Hereza Imana icyubahiro. Haleluya. Ay, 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 ay. Imana iraturwaniriye uko yari yagambiriye, amahanga acika igikuba, ahinda umushyitsi aradagadwa. Ibyo byavuzwe kuva mbere bizaza igaturwanirira, ibikomeye nk'imisozi ikaza ikabiringaniza. Imana iraturwaniriye kuko yari yagambiriye, amahanga acika igikuba, ahinda umushyitsi aradagadwa. Ibyo byavuzwe kuva mbere bizaza ikaturwanirira, ibikomeye nk'imisozi ikaza ikabiringaniza. Izamenagura ibihome nubwo byaba bikomeye, izamena inzugi z'imiringa zose izazishwanyaguza, iminyururu n'ibirindi zose izavunamo kabiri. Izamenagura ibihome nubwo byaba bikomeye bite, izamena inzugi z'imiringa zose izazishwanyaguza, iminyururu n'ibirindi zose izavunamo kabiri. Hallelujah. Yagiye imbere ya Yosuwa ajya kuri Yeriko, ab'i Yeriko babyumvise bafata inkota n'amabuye, Abisiraheli bucece bizengurukira karindwi. Imana irahabagabiza, inkike zose zirariduka. Yagiye imbere ya Yosuwa ajya kuri Yeriko, ab'i Yeriko babyumvise bafata inkota n'amabuye, Abisiraheli bucece bizengurukira karindwi. Imana irahabagabiza, inkike zose zirariduka. Abisiraheli bucece bizengurukira karindwi. Imana irahabagabiza, inkike zose zirariduka. Izamenagura ibihome nubwo byaba bikomeye, izamena inzugi z'imiringa zose izashwanyaguza, iminyururu n'ibindi zose zizavunamo kabiri. Izamenagura ibihome nubwo byaba bikomeye, Izamena inzugi z'imiringa zose izazishwanyaguza, iminyururu n'ibindi zombi zizavunamo kabiri. Haleluya. Bene data mwe nimukomere, ihora ibarangaje imbere, inyamaboko y'imbaraga izajya zibarwanirire. Nimugahindira imishyitsi imbere y'ibigeragezo, muzajya mubizenguruka, izajya ibibakura imbere. Bene data mwe nimukomere, ihora ibarangaje imbere, inyamaboko y'imbaraga izajya zibarwanirire. Nimugahindira imishyitsi imbere y'ibigeragezo, muzajya mubizenguruka, izajya ibibakura imbere. Izamena ibihome nubwo byaba bikomeye bite, izamena inzugi z'imiringa zose izazishwanyaguza, iminyururu n'ibindi zose zizabunamo kabiri. Izamenagura ibihome nubwo byaba bikomeye bite, izamena inzugi z'imiringa zose izazishwanyaguza, iminyururu n'ibindi zose zizabunamo kabiri. Iminyururu n'ibindi zose zizavunamo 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 kabiri. Koko basenze, murumva ko byahuye, amavuta yaseje mu n'aya hariya birahuye. Uyu mwene data rero yari ari mu mirimo, ariko afite ishimwe, reka arase ku ntego. Haleluya, haleluya. Ndashima Imana mu mutima wanjye, ariko byandenze, ndavuga reka mbivuge. Ni ukuvuga ngo ku cyumweru nateranye iteraniro rya mbere, ndangije umuntu arampamagara, arambwira ngo uko Uwiteka yavuganye nawe ngo aje gukora, ngo ikimenyetso ni ukuri bwabona impano none, ngira ngo wenda bizaba nk'ejo. Umubyeyi uri mu Bubiligi gusengera mu itorero bita Viva, ntago mbizi, yarambwiye ngo Manuel, ngo sinumvise ngo watanze ngo umuhamagaro muri korali, kuko twari dusanzwe nyine tuvugana ijambo ry'Imana online. Arambwira ngo ndumva umwuka mpata kuguha inifomo zose za korali, ni ku mwuka mpata. Ati kandi ikibazo cyose uzajya ugira ujye umbwira, ufata nk'umwana wanjye. Ndumva byarandenze, nimugoroba naje byandenze. Uwiteka Imana nahabwa icyubahiro. Ushobora kubyumva ukumva biroroshye, inifomo zirahenda. Aje muri mpuzabikorwa twaramubajije ngo zabona imisanzu ya korali, ariko Imana yavuganye nawe. Twitegura kumva ijambo, reka turange abageni. Niyo namenye turamusaba atambuke, ndetse n'umukobwa wacu witwa Iradukunda Violette. Niyo namenye Daniel, Iradukunda Violette, batambuke baze, nibabanguke babanguke. Ni abatangije umushinga w'ubukwe. Abatabizi batazi gahunda yacu, ni abantu bifuza kubana bakaba babisabye. Mbere baje bafatanye, ndababwira nti wapi, ntago bikunda. None bagize isoni, umwe arimo aragenda ukundi agenda ukwe, nta kundi keretse icyo kuza ndaza kubaha lifuti, muze kugenda umufashe ukuboko, ariko ntimukazabe mugenda mufatanye tutarabasengera. Uyu musore yakunze uyu mukobwa, abibwiye umukobwa nawe aravuga ngo arabyemeye. Iby'urukundo rwabo byarabarenze, birenga. bo, bigera ku miryango, none bigeze no ku itorero. Ye, mwababonye neza, ariko nabo nibirebe, nibarebane. Ye, sawa. None se uyu mushinga wabo murawemera? Murambura ibiganza. Noneho rero mufata ikiganza, nguhaye lifuti, mugende gake gake, muce hano hose, mwigendere babareba, babareba, nimwigendere. Kuko mu ijambo ryawe ibyo byose bihakorekera, kandi imbaraga z'Umwuka Wera zikaba ziri hano kugira ngo zisohoze icyo watumye ijambo ryawe, abantu bawe batahe baruhutse. Duhagaritse rero andi majwi yose, ducecekesheje ikintu icyo ari cyo cyose kirwanya icyubahiro cyawe muri iri teraniro. Shyigikira umukozi wawe, shyigikira buri wese uri hano, kugira ngo intego wagambiriye wemera iri teraniro igerweho, kandi shyigikira ijambo ryose rigiye kuvugwa kugira ngo ribe riguhesha icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu Kirisito tubisabye twizeye, amen. Amen. Yesu ashimwe. Imana ikomeze ihabwe icyubahiro kandi ishimirwe ku bw'uyu munsi yongeye kuturemera kugira ngo tubonemo ibyiza. Reka dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto, rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto, ibice 6. Ibice 6 ni umurongo wa mbere n'uwa kabiri turi busome. Kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa, kuko yavuze iti mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye, no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye. Dore none nicyo gihe cyo kwemererwamo, dore none niwo munsi wo gukirizwamo. Amen. Dusome no mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, Yesaya 55, ibice 55. Yesaya ibice 55, naho dusome umurongo wa mbere naho n'uwa kabiri. Yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze. Nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Ni iki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari ibyo kurya nyakuri? Ni iki gituma mukorera ibidahaza? Mugire umwete wo kunyumvira, mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Amen. Yesu ashimwe. Kubo twamaze kwivuga cyangwa kwakirana bataraza, twaturutse i Kabuga, ni umushumba wa paruwasi ya Kabuga n'itorero rya Kabuga, kuko niho ku cyicaro cy'iyo paruwasi. Kandi korali yamaze kuririmba y'abashyitsi nyine turi kumwe n'abandi mwagiye mubona kubera ko tubakunda. Turashima cyane abayobozi b'iri torero kubera ko natwe badukunda kandi turabakunda natwe. Ni nayo mpamvu si ubwa mbere, ubushize twaraje tuzanye na korali, uyu munsi nabwo twishimiye kugaruka. Imana ikomeze ibahe umugisha kubw'iby'Imana yakoze byose, kuko ubushize naje dusengera hano hepfo muri rwa rusengero hano hakiri mwarahatangiye, ariko aho igejeje ikora ihabwe icyubahiro, tuyihe icyubahiro. Amen. Ijambo ry'uyu munsi numvise twavuga ku buntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana. Abagabo bongeye kunshimisha, ibiraha byose ubundi ntacyo guta. Iyo twageze mu nzu y'Imana ikije cyose kiba ari icyacu. Buriya n'aya mashimwe ariho atambuka, ntacyo mwakuyemo. Imana ibahe umugisha. Abagabo baririmbye indirimbo nziza, ariko gihe ntabwo nayifashe ko ari ugushima gusa, ahubwo nayumvisemo n'ubutumwa. Harimo umurongo nakuyemo w'ingenzi uvuga ngo umurimo wanjye ngo ni uwo kugukurikira. Haleluya! Ariko mujya umurimo wanjye, umurimo wawe, umurimo wanjye, uwawe, buri muntu uri aha, dufite umurimo wo gukurikira Umwami Yesu. Uwo wonyine nawufasheho, nkumva ko ari umurimo dufite wo gukurikira Umwami Yesu. Uko turi aha, dufite umurimo ukomeye wo gukurikira Umwami Yesu. Kandi iyo ukurikiye Umwami, iyo ukurikiye Yesu, ugomba kunyura aho akunyuza, aho akwerekeza niho ujya. Amena. Nimureke tumukurikire. Iyo umukurikiye ntuyoba. Iyo umukurikiye akujya imbere, wowe akagenda akwereka inzira ugomba gucamo. Kandi iyo utamukurikiye, ubwo nyine ushobora no kuyoba. Imana ishimwe cyane. Rero ntabwo iryo jambo dukuye muri iyo ndirimbo riri kure y'amagambo tumaze gusoma. Paul yandikiye itorero ry'i Korinto, aravuga ngo ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa. Ni amagambo atatu. Irya mbere, yabanje kubabwira ngo dukorana n'Imana. Amen. Gukorana n'Imana, gukorana nayo. Gukorana n'Imana ni ijambo rirerire cyane, kuko iyo ukorana n'Imana birumvikana ko ntacyo wajya gukora utarayijyanamo mu gikorwa ugiye gukora. Bihera mu bitekerezo, ibitekerezo byawe ukabijyanamo n'Imana, kuko buriya udasabye Imana ngo igufashe mu byo utekereza, ushobora kubyoriyanta, ushobora kubiyobora nabi, kubera ko utariho ukorana nayo. Rero no mu byo ugambirira, mu migambi yawe, umwanditsi w'imigani yaravuze ngo imirimo yawe yose ngo uyiharire Uwiteka, ngo niho imigambi yawe izakomezwa. Bishaka kuvuga rero ko ibintu byose uteganya ugomba gushyira Imana imbere. Mbere na mbere tuyihe icyubahiro. Gushyira Imana imbere ni ikintu gikomeye. Ndetse na Yesu yigisha abigishwa be gusenga, bamubajije ati twigishe gusenga, ariko atangira abigisha yarababwiye ati nimusenga mujye muvuga. Muribuka uko yatangiye? Ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Haleluya! Ubwami bwawe buze, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Urumva n'imbere na mbere Imana. Aho hose nta kintu na kimwe aravuga. Mu isengesho yatangiye abereka ko Imana ari iya mbere. Haleluya, haleluya! Reka mbabwire, burya gufashwa bigoye bitagoye. Ubu dushaka gufashwa, ntimugire ngo byatugora, ni ugushyira Imana imbere gusa. Amena. Muri iri teraniro ubwiye Imana uti Imana, mu byo ndimo, aho nicaye, uko ntekereza, mu migambi yanjye, mbabarira uze ujya imbere yanjye. Haleluya! Watangira gufashwa. Nimubigerageze murebe, mubwire Imana ijya imbere yanyu. Haleluya! Ntiwiremerere, ntiwigore, hamagara Imana ikuyobore. Haleluya! Umwanya umara aha uwushyire Imana imbere, kuko nisenge buriya Yesu ajya kuvuga ngo muba ariko muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe. Kugira ngo wubahe Imana rero bihera mu mutima, ntabwo ari ukubivuga mu magambo. Banza wubahe Imana mu mutima wawe, wubahire Imana ibyo yakoze, wubahire Imana ko wicaye hano hari abantu batazi ibanga ry'agakiza, wubahire Imana ko wumva indirimbo nk'izi zarepeswe, zasengewe, zisize amavuta, zitanga ubugingo, zihindura abantu, hari abandi bari mu tubari bariho bapfa nabi, bangirika. Ibyo byose uvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Haleluya! Ubikurure, ubizane, ubyubahishe Imana, kandi urahita ubona gufashwa muri wowe, urahita ubona guhembuka, kuko Imana ikunda icyubahiro, ikunda imitima iyubaha. Kandi yaravuze ngo icyubahiro cyayo ntizagira ite? Ni ukuvuga ngo ibindi byose yabyihanganira, ariko ntabwo icyubahiro cye nta wundi bakwiriye kugisangira, kuko nta wundi ukimerita, nta wundi ugikwiye. Haleluya! Mu isi no mu ijuru icyubahiro ni icy'iyo Mana. Ku bw'ibyo rero mujye mukiyiha munezerewe. Waba ubabaye, kiyihe, ni icyayo. Waba warasenze hakaba hari ibitarasubizwa, emera ko nyine uri umuntu, hari n'ibitarasubizwa n'impamvu utazizi, ariko icyubahiro ni icy'Imana. Haleluya! Byemere, wiyakire, ibyakire, ariko icyubahiro cyayo ntuzakiyake. Haleluya! Kutabisobanukirwa kwawe, kutamenya impamvu utarasubizwa cyangwa ibintu utabyumva uko wakagombye kubyumva, ntabwo bikuraho ko icyubahiro kigomba kuba icy'Imana. Icyubahiro cyayo ntawe baza gisangira, gihora ari icyayo. Ni mu kiyihe rero mu mitima yanyu. Haleluya! Gukorana n'Imana rero Paul avuga ni ukubanza kumenya kuyiha icyubahiro. Haleluya! Ukamenya kuyishima nk'uko ukayishimisha ibyo ukora, ukayishimira ibyo yakoze, ukayishimira n'ibyo izakora. Gukorana n'Imana ni ukumenya kuvuga ngo: "Mana, singende jyenyine, tugendane." Haleluya! Ukamenya kuyishyira imbere. Mose ayoboye Abisirayeli, muzi ko hari aho yasenze asa n'uwiyahura rwose, aravuga ati: "Mana, nutagendana natwe, yewe ntabwo ibyo bintu nabyemera, utagendane natwe simva aha, ntituva aha, banza utwemerere ko ugiye kugendana natwe." Haleluya! Ugomba rero kumva ko ibintu byose ugomba guhaguruka ukabyinjiramo, ariko ugendanye n'Imana. Gukorana n'Imana bivuga ko uzemera ikanakuyobora, kuko hari aho ushobora kugera ukavuga uti: "Ibi byo ntabwo." Hari abasenga bagera ahantu bakavuga ati: "Ibi byo sinabyemera." Yababwira ati: "Inzira ni iya toya," akanga no gusubira gusenga kugira ngo itavaho ibimubwira. Hari umuntu ambwira ngo yanze kongera kubisengera kugira ngo itavaho imubwira iyindi nzira. Ubwo bivuga ngo yamaze guca inzira ye. Ariko nusenga, ntimukumve ko Imana izanabaha ibibi, ahubwo Imana izabaha n'ibyiza. Haleluya! Ntabwo Imana ishobora kuguha ibibi. Impamvu ni iyi: turi abana bayo kandi iradukunda. None se umuntu ukunda wamuha ikibi? Yesu ubwe yaravuze ati: "None ko muri babi mukamenya guha abana banyu ibyiza, Data wo mu ijuru niwe uzabaha ibibi?" Amen. Imana idufashe cyane. Ikindi, biranditse mu buhanuzi, ngira ngo bwa Yeremiya, haravuga ngo: "Rega ngo nzi ibyo nibwira ngo nzabagirira." Haleluya! Ngo ni ibyiza, ntabwo ari ibibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibizaba hanyuma. Kurememo agatima. Ntabwo buriya rwose ibintu yibwira ntabwo ari ibibi. Ikibazo ni uko kubishyikira turi mu mibiri yacu, turi muri kamere, turi mu ntege nke, turi mu kutihangana, nibyo bitunanira. Ariko ibyo yibwira ni ibyiza ku muntu wese uri aha. Haleluya! Bwira mugenzi wawe mwicaranye uti: "Buriya ibyo yibwira ni byiza kuri wowe." Mbabarira bimubwire. Sinkunda kubikora, ariko uyu ndumva nabikora. Haleluya! Ndumva noneho rwose nibura buri muntu wese abyakire ko ibyo yibwira, ibyo Imana imwibwira aho uri aha, ari ibyiza, ntabwo ari bibi. Haleluya! Ni byiza. Gukorana n'Imana ni ukwemera ko itandukanye natwe mu bitekerezo, mu mikorere. Muri make ni ukwemera ko iturenze. Vuga ngo: "Iraturenze." Haleluya! Muri Yesaya hari aho bavuga ngo: "Rega ngo ibyo nibwira ngo si byo mwibwira, ngo n'inzira zanjye ngo ntabwo ari nk'izanyu," ngo niko Uwiteka avuga. Ndetse hagakomeza havuga ngo: "Nk'uko ijuru n'isi, nk'uko ijuru ritandukanye n'isi, ngo niko n'ibyo nibwira bitandukanye n'ibyo." Haleluya! Kwemera rero gukorana n'Imana ni ukwemera ko Imana iturenze. Noneho kuko iturenze, nibutse n'irindi jambo rishyigikira ibyo. Umubwiriza ibice ngira ngo 9, umurongo wa 11, haravuga ngo: "Nk'uko ngo umwana akurira mu nda y'umugore utwite," murabizi uko bigenda, "uko amagufwa y'umwana akurira mu nda y'umugore utwite, ngo niko utamenya imirimo y'Imana ikora." Murumva ko iturenze. Ubundi se wamenya uko amagufwa yirema? Mu mazi wamenya se uko biba? Uretse abahanga ni ukubara ngo mu mezi aya nayo uzagaruke, akajya kwa muganga agapima, akongera akamenya uko aho bigeze. Ariko ukuntu byikora nta wabimenya. Ninde wabimenya? Haleluya! Uko utamenya uko biba rero, nta n'umenya uko akura. Kera turi abana baratubwiraga ngo iyo urose ngo harya niba usimbuka, ngo burya uba uriho ukura. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo. Umuntu akura mu gitondo, agakurana nimugoroba, agakura. Igihe cyose tuba dukura. N'umubyeyi wabyaye umwana amubona ari uruhinja, ariko wari wamubona akura? Uretse kugereranya igihe yavukiye ukagereranya n'igihe arimo, ubundi hari ubwo umubona azamuka, ngo ubone agira gutya, ubone ariho arakura. Uko utamenya uko bigenda niko utamenya imirimo y'Imana. Tuyihe icyubahiro, bene Data. Nashaka kuvuga kuri iri jambo rivuga ngo gukorana n'Imana ni ukwemera ko iturenze. Haleluya! Tukamenya ko imikorere yayo utayisobanukirwa. Uyu munsi ushobora kuba uri hasi, ejo ukaba uri hejuru, kuko ikura hasi igashyira hejuru. Uyu munsi hindura amateka nk'uko baririmbye. Aba bantu mubona bo kubahwa, ntabwo ari kuriya byahoze. Buriya hari abo yahinduriye amateka muri aba ngaba. Ubu hari abo yahinduriye amateka, hari n'abo yiteguye kuyahindurira. Haleluya! N'ubu mubara hari abo yiteguye guhindurira amateka, kuko ntawe umenya uko umwana akura. Niko uzajya ufata ibihe byashize ubigereranye n'ibyo urimo, ubona Imana yahinduye amateka. Tuyihe icyubahiro, bene Data. Uko niko ikora ibintu mu buryo tudatekereza. Imana iraturenze. Kwemera rero kubana nayo, kwemera gukorana nayo, ni ukwemera ibyo byose. Ijambo rya kabiri twakuyemo riravuga ngo ndabinginga. Ubwo dukorana nayo turabinginga. Ubundi abakorana n'Imana, iyo binginze abantu, ibyo babingingira biba ari iby'umumaro kandi biba ari ibibahesha umugisha. Amen. Navuze ngo irya mbere ndasaba ngo buri wese akorane n'Imana. Usaba Imana ujye ukorana n'Imana. Paul rero hamwe n'abandi bakoranaga nayo avuga ati turabinginga. Kwinginga umuntu ni ukumusaba, nyine uhendahenda, kuko ibyo umubwira ari iby'umumaro, ari ibintu bifite agaciro kuri we. Twigeze gusoma mu Byahishuwe ibice 22, umurongo wa 17, aho Yesu yavugaga muri icyo gitabo avuga ngo dore ndaza vuba, ngo nzanye ingororano kugira ngo ngorore umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ayo magambo nayo arimo, ariko hari umurongo wa 17 yavuze ngo umwuka n'umugeni ngo barahamagara. Buriya rero kuvuga ngo umwuka n'umugeni barahamagara, tuzi ko umugeni ari itorero rya Kirisito. Ntitubizi twese? Turirimba ngo umugeni, ngo Yesu azaza gutwara itorero rye, cyangwa se umukwe azaza gutwara umugeni we. Ariko umwuka n'umugeni, ubundi umwuka n'umugeni ntibasigana. Aho umugeni ari n'umwuka aba, sibyo ra? Murabyemera? Umwuka ari kumwe n'umugeni, kandi iyo bahamagara, bahamagara bari kumwe. Kandi iyo bahamagara baravuga ngo nimuze. Haleluya! Nimuze mwakire, ngo ufite inyota nazanywa amazi y'ubugingo ku buntu. Ubundi ahangaha mwahubakiye iki? Wababaza hano mwahubakiye iki? Mwahubakiye kugira ngo nimuza, aho uzaza wese azahanywera amazi y'ubugingo. Numva aricyo kintu gikuru. Haleluya! Muri make azahabonera agakiza. Utarakizwa akizwe, uwaguye abyuke, uwakakiriye abone izindi mbaraga. Si icyo muri muhubakira? Ibindi byose byaba nta mumaro ku Mana. Ariko nibyo mvuga, ubundi mu ijuru inyungu bafite ni uko haba bazajya baza baharuhukira. Haleluya! Bakahabonera ijambo rikiza, bakahabonera mbese bakabona gukora kw'Imana. Umwuka n'umugeni bagahamagariramo, bakavuga ngo yemwe abafite inzara n'inyota, nimuze munywa amazi ku buntu. Yesaya we yabihanuye kera mbere ya Yesu myaka magana, aravuga ngo nimuze, n'udafite ifeza nawe naze. Urumva Imana ni umuhanga, kabona ibindi bintu byose ni ku isoko, ndetse hari n'igihe ibiciro birazamuka buri munsi, ibintu byose ni ukwishyura. Ariko Imana yo. Tugarutse kuri rya jambo ry'uyu munsi, ubuntu bw'Imana. Haleluya! Iby'Imana ni ku buntu, kandi kuvuga ko ari ku buntu si uko bidahenze. Iravuga ngo n'udafite ifeza nawe naze, naze, kandi ngo mubone ibyo kurya nyabyo by'ukuri, amazi y'ukuri y'ubugingo. Hari ijambo Yesu yabwiye wa Musamariyakazi, aramubwira ngo iyaba wari uzi impano y'Imana, ukamenya ugusabye amazi, ni wowe uba umusabye amazi y'ubugingo. Haleluya! Amazi y'ubugingo rero ni amazi atanga agakiza. Iri jambo ry'Imana turiho twumva ririmo amazi y'ubugingo, ni Umwuka Wera. Riba ririmo umwuka w'Imana, niryo ritanga ubugingo. Uryakiriye arakizwa. Kandi buriya ntabwo umuntu akizwa gusa, ahubwo hari n'ibindi bikira, hari n'ibindi Imana ihembura no mu buzima, no mu mubiri, no mu bikorwa, ahantu hose. Abantu bafite ubuhamya bavuga bati: "Tumaze gukizwa twabonye Imana." Ibyaha yarabisengeye birakunda, n'ibyaha birakunda, n'ibyo akora birazanzahuka. Imana ishimwe cyane. Ijambo rya gatatu twakuyemo ni irivuga ngo ntimuherwe ubuntu bw'Imana kubupfusha busa. Ubwo buntu bw'Imana nibwo burimo agakiza. Ubundi agakiza twahawe ni ku buntu, kubwo kwizera Yesu arakaduha. Nta kindi kiguzi wabona cyagura agakiza kereka umutima wawe ukizera, ukakira Yesu. Ariko Paul aravuga ati: "Ubwo buntu ntimubupfushe ubusa." Hari ibintu bibiri kare, hari ibintu bibiri hano. Icya mbere, hari umutima. Ubwo buntu bw'Imana buri imbere yacu bushaka kugera kuri buri wese, birasaba ko tubwakiriza umutima ukunze, tukakira Imana, tukakira mu mutima wacu. Niho twasomye ijambo ry'Imana mu Migani ibice 17 umurongo wa 20. Reka twongere tuhasome ko ndashaka ko dusenga Imana. Igihe nticyoroshye, ariko nagerageje kugira ngo ikoreshe uko gisigaye. Imigani ibice 17 umurongo wa 20. Imigani ibice 17 umurongo waho wa 20, haravuga ngo: "Ufite umutima unanirana nta byiza abona, kandi uw'ururimi rugoreka azagwa mu makuba." Nshaka kuvuga kuri ya jambo rivuga ngo ufite umutima unanirana. Paul yandikiye itorero ry'Imana, aravuga ngo ntiduherwe ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa. Cya mbere rero ni ukugira umutima wakira. Imana iturinde umutima unanirana. Hari abantu benshi bagiye bumva ubutumwa, ariko imitima yabo ikananira Imana, bagashaka gutunga imitima itakira, imitima itoroshye. Ntabwo Imana ikunda imitima ikomeye nk'ibuye, ahubwo imitima yoroshye, yicisha bugufi, yakira ijambo ry'Imana. Imitima inanirana rero, ngo abafite imitima inanirana ntibazabona ibyiza. Ibyiza Imana irabitegura buri munsi kugira ngo ibihe abantu, ariko abafite imitima inanirana ntibamenya ko ibyiza byaje. Ikindi cya kabiri twavuga, kudaherwa ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa, hari aho Paul yandikiye nanone itorero ry'Imana, aravuga ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, undi yubakaho. Aravuga ngo ariko umuntu wese yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro. Aravuga ngo nta rundi rufatiro keretse urwashyizweho, ni Yesu Kirisito. Amen. Hari urufatiro rero duhabwa nuko twizeye tugakizwa, ni urw'agakiza. Nta muntu wundi warushyiraho, nta rundi rufatiro uretse agakiza. Amen. Ariko Paul akomeza avuga, ngira ngo ni mu Bakorinto ba mbere ibice 3 guhera ku murongo waho. Ntabwo tuhasoma kubera igihe. Ku murongo waho ngira ngo wa 10 haravuga ngo: "Ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho." Amen. Kuri rwa rufatiro, buri muntu wese, reka tuvuge ngo buri mukristo, buri muntu wakiriye, buri muntu wamaze kwakira rwa rufatiro, nawe agomba kwirinda uko yubakaho. Haleluya. Kubakaho rero ni ugushyiraho imirimo, ni ugukora. Ntabwo twakijijwe ngo birangirire aho, ahubwo turi abantu bariho bajya mu ijuru. Twigeze kuvuga ngo umwuka n'umugeni, ariko umugeni hari ibintu bimuranga. Umugeni arangwa n'iki yari ategereje gutaha ubukwe? Icya mbere, arangwa no kwiboneza. Kambivuge nihuta, yenda nka bingahe by'ingenzi, ntabwo nabivuga byose, ariko ariboneza, sibyo ra? Aritunganya. Uburyo yabagaho atarasabwa cyangwa atarategura ubu, ntabwo atangira kwitunganya, ukajya ubona rwose arakeye. Wamureba, uriya ni wa mukobwa, cyangwa kumva afite bamaze kumwerekana ahantu nyine ibintu byaratangiye. Umugeni ariboneza. Ikindi, atangira gutegura ibintu azatahana. Ubwo tangira gushakisha, ugasanga rwose hari n'abo basaba, bagasaba n'intwererano. Kubera iki? Kandi umuntu wese agira ishyaka ryo kumutwerera kubera ko azi ko ari ikintu gihambaye, agatangira kwegeranya ibintu. Imana ishimwe cyane. Ikindi, atangira no gutumira. Iyo ubukwe bwegereje, aratumira, avuga ati: "Muzamfashe gutaha ubukwe." Rero twabigereranya n'uko niyo mpamvu iyo umaze kuba umukristo ntibihagije, hari ibyo ugomba gukora. Iriya mirimo dukora, ntabwo ninjiye muri rya jambo, ariko Paul hariya avuga ngo umuntu wese yirinde uko yubakaho. Yaravuze ngo hari abubakaho ibiti, hari abubakaho ibikenyeri, hari abubakaho ibyatsi, ariko hari n'abandi bubakaho amabuye y'iki? Y'igiciro. Hanyuma rero ngo kuri urya munsi ngo umuriro niwo uzaza upime ibyo umuntu yubatseho. Uwubatseho ibiti, murabyumva, bizashya. Uwubatseho amashara, nabyo ni uko. Uwubatseho ibikenyeri ni uko. Ariko uwubatseho amabuye y'igiciro cyangwa uwubatseho ibimeze nk'izahabu. Imana idufashe gusobanukirwa iri jambo. Twagira ngo tubabwire ngo ntidupfushe ubusa ubuntu bw'Imana, ahubwo twubakeho no kuri urwo rufatiro rw'agakiza, wubakeho ibifite agaciro. Imirimo wakoze aha yose, ujye umenya ko ugomba kuzayigororerwa. Muri make, nashaka kuvuga ngo ibyo mukora byose mubikorane urukundo. Haleluya. Ibyo mukora byose mubikorane urukundo, kuko nibyo bizandikwa, nibyo muzagororerwa mu bwami bw'Imana. Ntugagire icyo ukora kubwo ugononwa, niko Bibiliya ivuga. Ntukagire icyo ukora ugononwa, ahubwo icyo ukora cyose ugikorana umutima w'urukundo, kuko uzabigororerwa byose mu bwami bw'Imana. Turagira ngo dusenge Imana, turagira ngo dusenge Imana. Mumfashe muhaguruke, twubahe Imana, cya cyubahiro cyayo tukiyihe, two turakiyigomba, tuyubahe. Umutima wawe umfashe uyu mwanya muto cyane, twubahe Imana, tuyishimire ijambo ryayo imaze yaduhaye ngo dusangire. Hanyuma tugiye gusengera imitima yacu, turasengera ubugingo bwacu, kuko nibwo Imana yitayeho. Buriya ijambo ry'Imana iyo rije, ntabwo riza ari iryo utarakizwa kurya, ahubwo riza ari ibyo kurya by'ubugingo. Umuntu wese iramanyagura, kuko ni umutsima, igaha umuntu igipande gikwiranye, ikamuhaho kugira ngo arye kandi yumve ko ahembutse. Muri uku gusenga Imana rero, ndagira ngo dusengere mu kwizera, twumva ko Imana hari icyo igomba guhindura ku bugingo bwa buri wese, ku mibereho ye ya buri munsi. Imana idufashe cyane. Ariko by'umwihariko, birashoboka ko hari umuntu waba Umwuka Wera yemeje ko agomba gufata icyemezo cyiza akakira agakiza. Aba hari umuntu ushaka gutangira urugendo, agakizwa, agakurikira inyigisho, akabatizwa mu mazi menshi, agahinduka umukozi w'itorero, nawe akajya mu muhamagaro, agakorera Imana. Hari umuntu ushaka kwakira Yesu, abaye ahari yagira gutya. Ayo mahirwe ntitujya dusenga tutayatanze, kuko tuzi ko Imana ikora mu buryo bwagutse. Ninde waba ashaka kwakira Yesu utarakizwa? Yagira gutya ikiganza, abaye arimo muri iri teraniro. Habaye kandi harimo uwasubiye inyuma nawe wumva ushaka kugarukira Umwami Yesu, nawe yagira gutya ikiganza. Abarimo, Imana ishimwe ko mwese mwakiriye Yesu, mwese mwakiriye Yesu. Reka dusengere noneho muri rusange. Kansabe umushumba cyiza yigire hino, amfashe dusenge Imana duhagurutse, dusengere ubugingo bwacu twese, kugira ngo Imana ikomeze ituyoboze ijambo ryayo, kandi ubuntu bw'Imana twahawe twe kubupfusha ubusa. Turambure ibiganza byacu tubyereke Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye ko kuri Imana ishobora byose, Imana iduha ibintu byayo ku buntu. Watugiriye ubuntu bwo kuboneka mu nzu yitiriwe izina ryawe, watugiriye ubuntu bwo kutugezaho ijambo ryawe. Ijambo ryawe rifite imbaraga, imbaraga zikiza, imbaraga zomora ibikomere, imbaraga, Mwami Yesu Kirisito, zivana abantu mu byaha zikabashyira mu bugingo. Iryo jambo ryawe tumaze kuryumva, buri wese aritekerejeho. Mwami, uhagaze muri iri teraniro akaba atsinzwe n'ijambo ryawe, umubabarira ibyaha yakoze byose. Uhagaze muri iri teraniro agafashwa n'ijambo ryawe, yari umunyantege nke, mwongerera imbaraga zo gukomeza urugendo mu izina rya Yesu Kirisito. Turasenze ngo ijambo ryawe ryubake imitima yari yarasenyutse, wari ufite ubwihebe. Kubw'ijambo ryawe tumaze kumva, kubw'ubuntu bwawe, Mwami, budakwiye kudupfira ubusa, ndakwinginze muri iri teraniro ugira icyo uhindura mu bugingo bwa buri wese uhagaze mu izina rya Yesu Kirisito. Kandi tugisenga, Mwami, umuntu uri muri iri teraniro wumvishe ijambo ryawe akariha agaciro, ari umurwayi, umukiza indwara ye, abe muzima mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri. Ndakwinginze mu izina rya Yesu Kirisito, utwumve, Mwami uri mu ijuru ryawe. Wari umunyantege nke mu murimo wawe, akaba amaze kumva ijambo ryawe akariha agaciro, Mwami Uwiteka Nyiringabo, umuha imbaraga zo gukora, umuha imbaraga zo kugendana nawe, umuha imbaraga zinesha. Ndakwinginze mu izina rya Yesu Kirisito ngo ubane na buri wese wari muri iri teraniro, mu izina rya Kirisito wabambwe, amen.